neza. Nitwa Fenza. Abantu batitoka satani ishyano ryaguye mu karere ka Nyagatare ubwo babonaga iyi foto iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Uyu ni umuhinzi wo mu karere ka Nyagatare. Ubwo yatyaga gusarura ibijumba bye hanyuma agakuramo ikijumba kimwe kinini cyane akakikorera ku mutwe yarenze akifotora agapostinga ku mbuga nkoranyambaga. Ababibonye rero batangira kuvuga bati ishyano ryaguye mu karere ka Nyagatare ibintu ntabwo bibaho. Ati nta kijumba cyakera ngo kingane gutya Nyagasani, ibintu nawe uri kubibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uyu ni umuhinzi wo mu karere ka Nyagatare rero wahinze ibijumba arangije mu gusarura, dore agatangaza, dore byabaye biri kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uyu ni umugabo witwa Habimana rero we na madamu we bagiye gusarura ibijumba hanyuma bahura n'igitangaza. Hanyuma barafotora bashyira ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugabo witwa Habimana twaganiye nawe atubwira ko ari mu majyaruguru ariko yahisemo kwigira mu Mutara kugira ngo nyine abashe kuzagera ahinga yeze. Habimana ati mu Mutara ni ahantu hera cyane, abantu bo mu majyaruguru rero iyo bimutse bakajya mu Mutara baba bazi ko bagiye guhinga kandi imyaka ikazera. Uyu nguyu nawe rero ni wo mu majyaruguru ariko yavuye mu majyaruguru yimanukira hariya hepfo muri Nyagatare. Abo mu majyaruguru bakunze kwita mu Mutara bati tugiye guhingayo tweze. Mu majyaruguru bakoresha amafumbire menshi cyane atari ko mu Mutara nta mafumbire bakoresha. Habimana rero yigira inama we n'umugore we bagurisha aho bari batuye bajya kugura mu Mutara. Barangije barahinga birera, none dore bisaruwe. Mu gihe bamaze muri Nyagatare batangiye kuvuga n'imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, muri kubibona kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugore n'umugabo we bapostinze iyi foto iri kurebwa n'abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, bagenda batera amakomenti bavuga bati ibi bintu ntabwo bibaho, bari kutubeshya, iri ni ishyari cyangwa se ubu ni ubwisikoro. Barimo kugenda badukina kugira ngo nyine berekane ko mu Mutara hera. Abantu bavuye mu majyaruguru bakaba bageze mu Mutara aka kanya bakaba batangiye gusarura imyaka ingana gutya. Mundebere mwa bantu mwe, imbuga nkoranyambaga zavugishije abantu benshi cyane. Ababazi bo mu majyaruguru babihakanye baravuga bati ibi bintu ntabwo bibaho, mwere kwirwa mutatubesha ngo natwe twimukire mu Mutara tuze guhingayo. Ntabwo bibaho, muzajye kubesha abandi. Abahinzi batikanyije n'uyu mugabo Habimana rero nabo batangaye. Ubwo tuhaganiraga nabo batubwiye bati ibi bijumba ntabwo twari tuzi ko byakera ngo bingane gutya. Gusa uyu mugabo ngo yahoraga ajya kubireberera, babagara ibyatsi birimo ndetse banatera n'imiti. Bati ariko ntitwari tuzi ko yakeza ibijumba bingana gutya. Uyu mugabo wo mu majyaruguru ufite imbaraga bamuhaye ahantu ho guhinga aragenda arahinga areza. Dore rero ngo uko bigenda hariya mu Mutara, iyo uvuye mu majyaruguru udafite amafaranga yo kuba wakodesha cyangwa se wakadesha umurima, baguhereza ahantu ugahinga. Aho uhinze ibyo uzeza uzabigabana n'umuntu waguhaye icyo kinani. Uyu mugabo rero niko yabikoze, none ubu ngubu arasaruye agiye kugabana nyine n'uwamuhaye kinani. Ibintu byatangaje abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Bosi wari waramuhaye kinani nawe yatangaye aravuga ati ibijumba birera bikangana gutya koko. Aha, iki ni igitangaza. Abantu benshi biri kugenda bibavugisha ku mbuga nkoranyambaga. Gusa bosi w'uyu mugabo cyangwa se umwana wabwo muhaye icyate wabashe kuba yahinga, twaganiye nawe yatubwiye ko uyu mugabo ari umuntu ukorana courage, umuntu wita ku byo akora ndetse umuntu utiganyira mu byo ari gukora. Bati imirimo ye muhaye ngo agukorere akora neza kandi atiganyira ukagira ngo ari kwikorera. Rero uyu mugabo namuhaye ahantu ho guhinga mu hantu hanini cyane. Ndavuga ati kubera umuntu wo mu majyaruguru ntabwo atazagira kuko nta butayagize, yarahinze. Ati none byaranamwereye, dore ibyo asaruye. Umusaruro wa mbere asaruye muri uyu murima namuhaye. Ati mu gitondo nibwo yanterefonye ambwira ko agiye kureba uko bya bijumba yahinze bimeze muri wa murima namuhaye. Ndamubwira ati nta kibazo, ugenda urebe, ubwo uzaba urambwira n'ibyera nyine cyangwa se nusanga byareze umbwire nza n'imodoka dukure hanyuma tugabane. Umukozi we aragenda ajya gukura ibijumba. Mu gukura ibijumba ahuye n'agatangaza, dore ikijumba yikoreye, ikijumba kiri kuvugisha abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo yagikuraga rero yahise hamagara bosi we aramubwira ati bosi bya bijumba byareze, ati ahubwo nsanga ku murima nawe wirebere urebe niba twabigurisha.
uwo mubosi nawe ahita amanuka n'akamoto ke ajya kureba, asanga ni igitangaza. Umugabo yikoreye ikijumba kinini cyane wagira ngo ni ibuye yikoreye bagiye kubakisha inzu. Umugore nawe yikoreye ibijumba nubwo atari binini cyane ariko yaremerewe, ntabwo birenze ibijumba 10 mu gitebo. Uwo mubosi rero cyangwa se uwo muntu wamuhaye cyate yahise amufotora we n'umugore we, atangira kubicishikanya ku mbuga nkoranyambaga. Nibwo mwagiye mubibona rero abantu barimo babipinga bavuga bati iki ntago ari ikijumba, iki ntago ari ikijumba, ubu ni ubwesikuru bagiye kubesha ahandi. Ibi nta munyarwanda wabihinga ngo bizere, ibi ntago byakera mu Rwanda. Ariko ndagira amabwire ko ibi bijumba byeze mu karere ka Nyagatare, kandi uyu mugabo wikoreye iki kijumba yitwa Habimana. Uyu mukire rero wahaye uyu Habimana ndetse n'uyu mugore icyate yaganiye n'ibitangazamakuru babibwira ko ubundi uyu nguyu yari nkawe mukozi waha akazi cyangwa se waha icyatishwa, kuko uyu niwe muhinzi urahinga keza, hanyuma wamuhaye aho guhinga keza nawe keza, kuko baba barabagabana bakaringanyiza. Urumva rero iyo umuhaye ahantu ngahinge akaguhingira ifamu kandi atazaha neza n'ibintu byinshi, urumva nawe ubuhombye. Ubwatsi bw'inka baragenda bakaburimbagura ntibaneze neza, cyangwa se ngo ntibite kuri aho hantu ubahaye. Atari ku uyu nguyu we yambereye umuntu mwiza, hanyuma igihe nanimuhaye aragenda agikoresha kandi agikoresha neza. Umusaruro nguyu nawe uri kugaragarira amaso y'abantu bose. Waba uri kumureba waba utari kumureba, ati ifoto na postinze izarebwa n'abantu benshi cyane, yaba mu Rwanda no mu mahanga. Bati bazamenye ko rero mu karere ka Nyagatare hera uyu muhinzi namuhaye ikinani. Ni umuhinzi ufite imbaraga, ni umuhinzi wita ku byo akora, ndetse ni umuhinzi wavuye mu majyaruguru aje Burasirazuba nk'uko bazi ko hera nyine asi kimuzanye. Bati ubu tugiye gupakiza imodoka ibi bijumba bijyane i Kigali bijye gukorwamo izindi products. Bati nari narashatse amasoko yo kuzagura ibi bijumba. Bati ariko ibi bijumba sinari nzi ko bizara ngo bingane gutya, nanjye nari mfite ubwoba uko rero uruganda nashakiye hiri soko ruzahomba cyangwa se ruzansebya, kubera ko ibi bijumba nyine nari nzi ko bizera ngo bingane gutya. Atariko birigaragaje bagiye kuduha amafaranga menshi cyane. Ati natwe tugiye kwihagarara kubera ibijumba ari binini, ari ibijumba bigaragarira amaso y'abantu bose, yaba mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Bati ifoto izadufasha kugurisha ibijumba byacu. Ngaye nguko rero ikijumba cyakasa mutwe cyagaragaye mu Rwanda kiri kugenda kivugisha abantu benshi cyane. Abantu batari kwemera ko ari ikijumba, ariko murageza mbabwiza ukuri, iki ni ikijumba cyeze mu Rwanda mu Burasirazuba mu karere ka Nyagatare, cyahinzwe n'uyu mugabo witwa Habimana. Njye wabakusanyije amakuru rero nkaba nawe bagejejeho. Nitwa Vincent. Kora subscribe niba utarayikora kugira ngo amakuru tuzajya dukora azajya kugeraho mu ba mbere. Mugire ibihe byiza, ndabashimiye.